Ngayo nguko rero, mbega inkuru ibabaje! Ese uku niko kuri abakobwa bagaragariza abahungu, cyangwa abahungu niko kuri kwabo bagaragariza abakobwa? Ese umuntu ashobora guterwa ipfunwe n'umuryango akomokamo? Reka twumve iyi nkuru. Hari mu kwezi kwa kabiri, hari mu mwaka w'2014, aho umwana w'umukobwa yakundanye n'umusore mbere ho gatoya y'iyo myaka, barakundana karahava. Bakundana bahuriye mu mujyi wa Kigali, aho bose bakoraga. Umwe yari afite akazi gakomeye, ni umuhungu. Umukobwa yikoreraga akazi ko mu rugo, ariko akaba yari yararangije kwiga. Muri uko gukundana kwabo, umukobwa yaje kubwira umusore ko nawe yarangije kwiga. Umusore asanga ibyo yize, umukobwa ibyo yize, akeneye umuntu umeze nka we. Aramuzana no muri ofisi, amugira sekereteri. Batangira gukundana, urukundo rwabo rurakomera, ariko muri bo nta wari warigeze abwira undi ati: "Wansuye mu rugo." Uyu mubosi akaba na chéri w'uyu mukobwa ntabwo yigeze amusaba ko nibura yamusura n'umunsi n'umwe mu rugo we aho yabaga. Barakundanye gutyo, bakomeza gukundana kugeza ubwo no muri kampani y'umusore bose baje kubimenya. Iwabo w'umusore baza kumenya ko sekereteri w'umwana wabo ari nawe uzababera umugeni. Birabashimisha cyane, barishima. Baramukazi be, abo umuntu yakita baramukazi be, ubwo niba abakobwa bavukana na wa musore bahoranaga nawe, bakaza kumusura no mu rugo umukobwa aho yabaga bakamusura, ariko umukobwa yari atarakatisha ikirenge cye mu nzu y'umusore bakundanaga. Yazaga kumusura, bagahurira iwabo mu rugo rw'umuhungu, bagasangirira ku meza imwe n'ababyeyi n'abavandimwe b'uwo musore, ariko ntabwo yaba yarigeze nibura avuga ngo yaryamana n'uwo mwana w'umukobwa, cyane ko uyu Hasani yari yaramaze gutegura no kwisetingamo ko uyu nguyu ari uzamubera umukobwa w'inzozi ze, ni ukuvuga n'urubavu rwe. Ariko icyaje gutangaza ni uko Hasani yaje gufata umwanzuro, awufatana n'umukobwa basohokanye, aramubwira ati: "Ndifuza kuzaza gusura iwanyu kugira ngo mbanze mbarebe, mparebe, ejo ntazaza kuza gufata irembo nkaza nyoboza." Nyamukobwa yaratashye, aragenda akugerera iwabo, arategura. Nyuma yo gutegura, ategura buri kimwe cyose, umunsi n'itariki n'isaha umusore yari yaramubwiye ko azaza kumureba. Nibwo umusore yakije imodoka n'inshuti ze, basohoka mu mujyi wa Kigali, bafata za Kabuga, arenga i Kabuga, araza neza neza, aramanuka, yikubita za Nyagasambu. Ubwo yari amaze kugera muri Rwamagana, atangiye hafi no kwinjira mu mujyi wa Rwamagana, arakugendera kugerera ku bitaro by'amaso. Urugendo niko rukomeza kugenda rumubana rurerure. Araza neza neza, aramanuka, araza kugerera Intunga. Urugendo rukomeza kugenda rumubana rurerure rwose, ubushyuhe ari bwinshi ndetse n'imbeho. Arangije acana climatiseur, atangira kugenda yumva agashyuhe rwose karinganiye. Araza kugerera ku Kijumba. Nyuma yo kugera ku Kijumba, araparika. Amajije guparika, nyamusore aragenda agura jus. Amaze kugura jus n'abo bari kumwe akaji gakonje, barangije baragenda, bikubita mu mujyi wa Rwamagana. Bava i Rwamagana, bikubita mu karere ka Kayonza, barakata neza neza nk'aberekera mu karere ka Ngoma. Ariko ahangaha bari bamaze kurenga umurenge wa Mukarange, bikubita mu murenge wa Nyamirama, ari naho iwabo n'uyu mukobwa yari atuye. Uyu mwana w'umukobwa nta kindi cyabaye, yatanze karibu kuri abo basore basaga batatu bose bahageze, basuhuzanya n'ababyeyi bahasanze, bararya, baranywa, barakirwa rwose bishimishije. Urabona nawe umukobwa ukora, ufite akazi keza. Ukorana n'umuntu ugiye kumubera umugabo, kuba yakakira umugabo ntabwo byari igitangaza, cyane ko yamwakiriye n'ubundi mu byo yari amaze iminsi ari gukorera. Umusore arishima. Arangije kwishima arababwira ati: "Vuba aha ngaha tuzaza gusaba, ndetse tuzanakwa, kandi kuri uwo munsi tuzahita ko tunashyingiranwa n'uyu mukobwa wanyu." Ababyeyi barabyemera. Umusore arangije yatsa imodoka. Chérie aramubwira ati: "Si uyu munsi uransiga?" Aramubwira uti: "Oya, ndagusiga, ntabwo turi bujyane, cyane ko hari byinshi ugomba kubanza kwitaho aho ngaho. Sigara upanga nabo igihe cy'itariki z'ubukwe, nurangiza umbwire." Nta kindi rero cyaje kuba, abavandimwe munkurikiye kuri Om TV ndetse no kuri Bob Empire. Umusore yakije imodoka, arakomeza arataha.